Ngabo Medali Joba uzwi ku izina rya Meddy yavukiye i Bujumbura, avuka tariki ya 7 Kanama mu 1989. Uyu yavukiye mu muryango w'abana bane, avuka ari umwana wa kabiri, abakobwa babiri ndetse n'abahungu babiri. Sindayihebura Alphonse, umubyeyi we yitabye Imana akiri umwana muto. Ibi byatumye Meddy akorana n'umubyeyi umubyara nyina, ariwe waje gutuma agera ku ndoto ze, ubu akaba akora umuziki ku giti cye mu njyana ya R&B na Pop. Ngabo Medali yize amashuri abanza y'incuke muri Ecole Independente Burundi, naho abanza ayiga muri Ecole Primaire Saint Joseph na Ecole Primaire La Colombière. Amashuri yisumbuye yaje kuyakomeza muri Lycée La Colombière, aho yigaga mu ishami ry'imibare n'ubugenge, Math Physique. Nyuma yaje gukomeza amashuri ye ya kaminuza muri KIST ya Kigali, ishami rya IERIC. Gusa ishuri ntiyaje kuritindamo kwese yerekeza ku mugabane w'i Burayi. Meddy cyangwa se Ngabo Medali yatangiye umuziki akiri muto, kuko umwaka wa gatanu w'amashuri yisumbuye yarimbaga muri groupe yitwaga Justified yo muri Rayo Temple, aho bakunze kwita kwa Gitwaza. Uyu musore Meddy yarimbanaga n'abandi bahanzi ba kera b'ubu ngubu nka The Ben Nicola ndetse na Mbabazi Isaac uzwi ku izina rya Lick Lick, wamenyekanye mu gutunganya imiziki muri Narrow Road nka producer. Gusa abiri itsinda ntibarigumyemo, ko buri wese nyuma yaje guca inzira ye kubera impamvu nyinshi nk'ishuri, dore ko Meddy yari ageze mu mwaka wa gatanu w'amashuri yisumbuye. Meddy avuye muri icyo gikundi yatangiye gukora umuziki ku giti cye, akajya yandika indirimbo ari nako aririmba. Mu mwaka wa 2008 nibwo indirimbo ya mbere yagiye hanze, Ungirira Ubuntu, ikozwe na Lick Lick muri Narrow Road. Nyuma haza Karamata, Amayobera, Ese Urambona, izwi zose zakozwe na Lick Lick, dore ko n'ubundi bari barakuranye. Ubwo ubuzima bwo gukora umuziki ku giti cye ababugezemo gutyo, dore ko izi ndirimbo zamugize ikirangirire mu Rwanda. Nyuma yaje kujya muri Afurika y'Epfo ari kumwe n'umuhanzi The Ben kubw'ibihembo by'ijoro ry'urukundo Awards byategwaga na Aimable Kubana. Hashize igihe yaje kujya gutaramira ku mugabane wa Amerika ari kumwe na The Ben, birangira bagumyeyo, aho baje no kubana igihe kitari gito, dore ko ari nawe yakomeje gukorera umuziki we. Ushobora kuba ukeneye kumenya ibindi byinshi kuri Meddy nyuma y'umuziki. Meddy ni umusore ukunda kubyina nyuma yo kuririmba, ndetse akanakunda gukora siporo yo koga. Meddy amaze iminsi mike ashakanye n'umugore we w'umunya-Ethiopia Mimi Mefra. Ukeneye kumenya byinshi, kanda subscribe kuri Shema Yves TV, unakande like, ni inkunga ikomeye. She fell in love with the wire. She means the whole.